Yesu ashimwe. Haleluya. Njyewe Minister ukuri nkunda, Apostle ukuri nkunda, Sister wanyita kose. Ni bon. Uyu munsi ndumva nshaka kongera kutuganira. Bagabo tuganire. Imana yabahagurukiye. Niko biri kandi ni ikintu cyiza. Ntabwo Imana ihagurukiye abantu idakunda, ihagurukira abantu ikunda. Kandi buriya ngo uwo ukunda uramucyaha, siko? Umunsi rero turaganira ku kintu cyitwa buriya ijambo riratubwira ngo twicwa no kutamenya. Si ukudasenga, si ukutumva ijambo ry'Imana cyangwa kumva ibintu byinshi. D'ailleurs turi muri generation twumva information nyinshi cyane, ariko ikibazo dufite ni ugufata izo information tukazishyira mu bikorwa. Kundi Imana yavuze ngo gusoma ijambo ry'Imana nturikurikize ni uguta igihe, ni nko kurira muri miroir ukibagirwa ukusa. Uribaza rero ntacyo bimaze kugira ama information menshi, ubutumwa bwinshi, ariko tudahinduka. Hari umuntu wambwiye ati erega abantu turi babi, buriya nta cyiza kitubamo. Ndavuga nti n'ubundi niyo mpamvu Yesu yaje kugira ngo icyo cyiza nyine akiturememo. Rero intego yuko yohereza Bibiliya, akaduha Mwuka Wera, akohereza abakozi bayo, ni ukugira ngo duhinduke. Niyo ntego ya Yesu. Haleluya. Twihane, twisuzume, tuve mu byaha, tuharanire gukiranuka. Haleluya. Rero ijambo rivuga ngo abantu bicwa no kutamenya. Abagabo benshi muri kunyumva mwicwa no kutamenya. Nta kindi. Burya ubujiji bushobora gutuma ubaho ubuzima bubi cyane, kandi Imana buriya yaraguhaye umuryango wo kubaho neza. Rero twige kumenya akamaro k'ibyo tubamo, n'impamvu burya Imana ivuga iti iki kintu gikora gutyo uzabona gutyo. Niko biri. Kuko Imana burya irema isi yamaze gushyira amategeko. Hari amategeko ntacyo uri cyo ngo uzahindure itegeko ry'Imana. Ntacyo uri cyo ngo uzahindure imisaruro y'ibyo wahinze. Ntabwo uzavanaho babita ngo nibagiwe uko babyita, ariko ni kuvuga ngo babita mushyira nshatse kuvuga ko ntabwo ushobora kuvanaho icyamaze gushyirwaho n'Imana. Tuvuge buri Imana iri mu bintu byose igashiraho ingaruka zabyo, umugisha wabyo, umuvumo, umugisha, ibi byose. Amen. So ikintu cyose duhinze gifite umusaruro wacyo. Nukuri icyiza kizagutanga imbere, nukuri ikibi kizagutanga imbere, sibyo? Rero niyo mpamvu tugomba kumenya ibyo tujyamo, icyiza cyabyo, ibi byabyo, ingaruka zabyo. Dore nicyo nagira ngo mvuge. So ushobora kujya rero ibitekerezo byawe cyangwa uko ubyumva, uko ubihari, impamvu ntibizahindura itegeko ryashyizweho kuri icyo kintu. Tuvuge ngo ku kazi bavuga ko nukererwa inshuro zingahe bazakwirukana. Bo ntacyo babwiye nubahareze wakererewe. Babona ukerewe bati rero none ntabwo ufite ubuzima bushobora ko tukwizera kuguma ku kazi. Sinzi uko ndi kubyumva. Bituma rero icyo gihe bakwiruka. Ko itegeko ni itegeko. Niyo mpamvu niyo ugiye gusinya ikintu nukora iki, ingaruka zacyo niki. Ibyaba hagati yawe biterwa n'umuntu ku giti cy'uko ashatse gukora, ariko iryo tegeko ryamaze deja kuguciraho iteka. Iyo uvuga iteka avuga ngo sinzi ukuntu avumukira ngo ariko munyumve, gishobora kuba cyiza, gishobora no kuba kibi. Rero kugira ngo twihute gato, ko numva ntashaka kuvuga menshi uyu munsi, ni ibintu byumvikana. Gusa umenye uti abagabo benshi
mufite ibibazo mu ngo, cyane cyane abataye ingo, abo nibo ndi kuvuga, noneho bakarushaho bagata n'abana babo ngo kubera bari guhimana n'iki, ni ubujiji, ni ukutamenya yuko iyo mukora ibyo bintu si umugore ugirira nabi, si umubana ugirira nabi, ugirira nabi. Statistique zimaze kwerekana ko iyo habaye divorce, cyane cyane gukiza divorce abagabo bagenda nta mpamvu yumvikana, nibo bakora depression kurusha abagore. Mwari mubizi, muze kuguguringa murabibona. In the long run, iyo bakoze divorce cyangwa se aho kanya abagabo ntibatamera neza, ariko in the long run abagabo bakora depression ndetse na suicide, kubera the law, itegeko ni ikintu gikomeye cyane. Hari ibintu buri udashobora kujyamo mu gihe utarasobanukirwa icyiza cyabyo n'ingaruka zabyo, noneho cyane cyane ari wowe umunyamafuti. Burya iyo igitari wowe mafuti, kandi cyane cyane imbere y'Imana, kuko banusha kubabeshya wowe ukibeshya, ahantu bamenya kuri umunyakuri no gusoma Bibiliya ukareba ko ibyo wakoze bijyanye n'ijambo ry'Imana. Kuko niwe Imana niwe kuri, nta handi. Ushobora kuza iwanjye undi akakubwira ibyo ashaka nawe akakubwira ibyo nshaka bitewe n'umutima afite, bitewe nuko nimba ndi ikirara nzagwa conseil z'uburara, nimba ndi iki ariko ndi umuntu muzima nzagwa conseil z'umuntu muzima. Rero ntabwo ugomba kureba ukavuga uti iki umuntu wa mbere ngomba kumenya ko ibindimo ari ukuri, nuko ujyamo ufite ukuri ni Yesu. Ukuri ni Yesu, ubu ni inzira y'ubugingo n'ukuri, nta wundi. Umva rero, Imana ijya kurema Adamu na Eva, Imana yaremye Adamu, ireba isi yose, imuha byose, iramuremera. Ni Imana yaremeye Adamu, irema umugabo, ibanza irema isi, ihurizana umugabo, azame ase nkatwe, amere nkatwe. Uvuga ngo we Imana icyo yashakaga umugabo utekereza nkaho ufite imico nk'iye, umugabo ugira urukundo nk'urw'Imana, mbese nkabo, nka Yesu. Ubwo arangije arareba, amuha ibintu, amuha byose. Arareba abona hari ikintu kibura, abona uyu mugabo ntabwo azagera kure atari kumwe n'umugore, kuko Imana ibona ko umugabo yishoboye. Amen. Imana ibona ko umugabo yishoboye wenyine kwitunga, akaba mu isi, ntiyari gukenera kumuha umugore. Ariko kubw'ubwenge bw'Imana itibeshye, ibona ko umugabo adashobora kubaho neza agere ku ntego ye nta mugore afite, kereka abafite iyo mpano, nk'uko Paul yabivuze muri Bibiliya. Kandi ibyo nabyo byaje nyuma yo kubera twacumuye ku Mana. Mwabyumvishe? Iramufata ngo imushakira, mbere yo kumushakira umugore iramusinziriza, imuvana mu rubavu rwe. Umve naho, ntabwo umugore yamuremye n'akanwa gutya, yamuvanye mu rubavu rw'umugabo. Yari yihishe mu mugabo. Ikintu gikomeye, ikintu gikomeye cyane. Umugore si ikintu cyo gukinisha, umugore si ikintu ugomba kubona nk'ikintu kisanzwe. No, ni umuntu wakuvuyemo we mugabo, ni umuntu Imana yaremye iravuga iti ndabona uyu muntu atazagera kure nubwo afite ibintu byose. Mwibuke ko yari amaze kwita amazina ibintu byose, ariko Imana ibona ko mva naho umugabo yari kugera nta mugore.
bivuga nk'umugabo wese aho ari uretse bara bafite izo mpano z'uko batigeze barongora kandi batanasambana hirya no hino, ntabwo umugabo yaremewe kuba wenyine. Ntibishoboka. Ijambo rivuga kakubwira ngo ubonye umugore aba abonye umugisha. Yewe nuko nafite biriya no ku ruhande. Abanyarwanda nabo baragenda byayo n'inyamvuga by'abanyarwanda bakora ibintu bagenda mu marangamutima yabo bashaka kubeshya abantu gusa kubera ibintu by'imico y'iwacu bashaka kutwinjizamo imico bakayizana muri biriya. Wapi, turasoma twarize mu Cyongereza naho bihuriye n'Ikinyarwanda. Ntabwo bavuga umugore mwiza, bavuga umugore tout simplement. Ubonye umugore ababonye umugisha. Nta hantu byanditse mu Cyongereza mubonye umugore mwiza, ntabwo babatandukanye. Byo ikirema muntu gusa cy'umugore ukamubona, Imana ikamuguha cyangwa ukamwihitiramo, ni uburenganzira bwawe. None akarusha ukamuhitamo uzi Yesu, ukajya kurahira hariya, ujye umenya ngo uzanye umugisha iwawe. Hari imiryango izafunguka kubera juste wazanye uwo mugore, kuko ni umugisha niko bavuga. Ubonye umugore ababonye umugisha. Ariko kubera kutamenya n'ubujiji bw'abagabo b'iki gihe, Satani yabateye akabambura imigisha yanyu. Mugabo uramusara gusa muri mayibobo zo mu muhanda, muri ibirara nka za Kayene zo muri biriya, kubera kutamenya. None n'abagabo bakijijwe bo ni nakarusho. None mwebwe none n'umuvumo bazaho kuko mukora ibintu muzi neza ko amaso yanyu yafungutse. Satani akabaka imigisha yanyu. Umugisha wa mbere ni umugore wawe. Ntabwo umugisha wawe ntabwo uri hanze y'urugo rwawe. We mugabo nyumva wowe cyane cyane mwe mukijijwe none mufata abagore mwamaze kurahira imbere y'Imana. Mufite ibibazo bikomeye. Mufite ibibazo nta happiness. Hari n'ibyo mutazageraho. Hari naho makagombye kugera mutaragera, mutazapfa mugize paka umenya icyo kintu. Ukihana ugasaba umbabazi umugore mu buto bwawe. Umuto bwawe n'uwa wundi nyine Imana yabahishije umugisha. Imana ivuga ngo ubonye umugore ababonye umugisha. Wowe uraho uri kwirirwa ureba hanze gusa y'urugo. Satani arakwereka ibyo udafite. Satani arakuzanira abakozi bayo. Erega Satani akoresha abantu nk'uko Imana ikoresha abantu. Satani akoresha abantu kugira ngo aza kwambura kwibe. Nawe ukara n'urutwe rurerure. Rero mumbabarire amagambo nkoresha niko birinda babwira uko muri. Abarakara murakare neza, ahubwo mugende mukizwe mwisubireho. Ugomba nakubise hahandi nyine niho nicyo twahamagariwe. Ibi baza kubabeshya bababwira amagambo mushaka kumva. Wapi, suko nahamagawe. Nawe tubembereza. Satani ntumubembereza. Satani arabamaze. Yabagize injajwa, yabagize amasutwa. Mwirwa mujya kuvuga abagore. Mana we, abakobwa bacu tuzabashingira bahe basore mwamaze kwica mwege mwabagabo mwisha abana banyu b'abasore mutita ku bana basoko namwe ubwanyu ntimuri abagabo. Abakobwa bacu bazabona. Niyo mpamvu usanga hari n'abage benshi. Abana b'abasore bacu bari kuba abage kubera ababyeyi b'abagabo badafite ubugabo muri bo. Babuze ingero z'abagabo. Babuze abagabo babigisha ukuri, babahagarara. Satani kugenda twara abana bacu hirya no hino kubera mwebwe yamaze kubiba ubugabo bwanyu, kandi mukabona nta kibazo gihari. Uzajya mu ijuru wowe wataye umugore nta mpamvu. Uzajya mu ijuru wowe wataye umwana nta mpamvu. Warangiza ngo Yesu wahe? Yesu wemera gukora icyo kintu n'uwahe? Ko mwigira ibintu mukabeshya ngo ijambo ry'Imana ryihe. Iyo usomye ijambo ry'Imana aba ngo mugabo akunda umugore wawe nkuko wikunda, nkuko Yesu yakunze itorero akaripfira. Nk'Abakolosayo havuga nk'ukina none. Mureke kukarira gukomeretsa abagore banyu. Muri rimwe Pierre 3:7 mubafate neza mububahe. Bavuga ngo mububahe.
Bavuga mu bubahe birimo muri 1 Pierre 3:7 rimwe ayo maverise musabe ndayabaha. Mu bubahe mumenye ko ari inzabya zoroshye mu bakunda mu bagore mu buto bwanyu kuko imigisha nizaturuka. Ariko mwana musome ibi muri kwigira kandi cyane cyane abakijijwe niwe ndikubwe ko umupagana bari umupagana uretse ko abapagani hari nabo barusha ubugabo. Imana ikabaha umugisha ukasanga haye umugisha urugo rwabo ariko ikirara n'umukristo uraho. Ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo abo nibe abagabo batazi ibyo ari byo. Utaramenya umugisha, utaramenya akamaro k'umugore uri umugabo, ntukarongore, ntugateshe abantu igihe, ntugateshe witeshe n'agaciro. Rero Satani yaraje ababeshya iyi ngo zisenye bakabwira umuvuga cyozo n'umugore. Si hose majorite s'abagore, majorite mu kirwa simbizi muri rusange runini n'abagabo babi, abagabo bitwara nk'abagore, abagabo batafite ubugabo muri bo, abagabo basore ugasanga umwana w'imyaka 20 aruta ubugabo ngabo w'imyaka 45 nawe ntabwo namurenganya kuko iyo urebye ugasanga ubuzima bwe ubona manque de père kuko nawe nta papa yagize. Ariko ntabwo bivuga yuko udashobora gucyahwa ngo byose bivemo. Hagara abagabo bo hanze bose barezwe na base, hari abagabo uva mu buzima ukiga ukamenya isomo ntacyo tuzireguza nk'uko ubyuka nk'uko ukura ukagera imyaka 20 ukabona ko unujya gushaka akazi uzabona cash. Ni kimwe n'ibindi uko n'uwisa ko umugore ugomba kubiyitaho. Ubwo sindajya kubana ndacyari ku mugore. Kuno mugisha wa mbere umugabo sakazi si hanze y'urugo si mushuti si kwa nyina. Benshi hano yandi bagabo bo bateye ubwoba n'abasore batarakata ibingibe bita cordon wa mugozi wo munde yo tubyaye ufatanya n'umwana. Benshi bagomba kukata umugore umugozi kabura umugabo nyina mamici. Ije byo betuba ngo mugabo uzatase na nyina ugenda ubumwe n'umugore niki kitumvikanaho. Mugero utarakata umugozi wirongora wiza gutesha abantu mwanya wija no kujya mu byaha wasanga ugiye kwifunga imigisha hejuru y'ubusa nawe ubwo ukishyira mu kibazo imbere y'Imana n'imbere y'isi n'imbere y'abantu. Nimbuzi kutarava kwa nyina utarakata umugozi icara ubu umwana baguha amata bakonse igizumva ubugabo bukujemo ubohotse ukavuta n'ungiye ku mugabo ushaka umugore kuko umugore ntabwo azaza ngo umurebane gusa ibibazo bizabakubita umugabo bifate nk'umugabo. Ariko mu gihe cyo nka se icyo ari cyose izware nk'abagabo nkunze urugo umugabo wataye umugore n'abana ajya kubana na nyina kuri no myaka simuvuze nimuvuga bavuga ati ubwo se nk'uno mugabo ntuwamwubaha uretse ko umugirira umpuhwe kuko nawe afite ikibazo gikomeye uhita ubona ko haramuruse nyina we nta nicyo navuga kuko wararenze. Mfite abana b'abahungu narice ndababwira ni rero nkazumva ngo utaye uruguraje hano tuzabonana barabizi ni ibintu bigisha. Nkabanze umudamu umwe ngiye kwereka stories zimera kimwe ku umudamu umwe umugabo aturugo ntabwo namuvuga amazina kugira ngo wenda kuko we nago abantu bazi izina rye baramuzi ubu no munizi ku giti cyanjye. Mama umugabo we umuhungu warananirana aturugo umumama atumudamu ufite abana 3 abo babyaye undi nyina arimuka nyina w'umuhungu agenda kuba mu nzu y'uwo mukobwa amufasha abana amwitaho ntiyamwubakiye. Ubwo icyo gihe nawe umva mama bazi ubwenge uretse ko ari mama babapfafa n'abahanze nabo ngiye mbita abarozi mama nk'abo baroga abana babo bakabicira ingo. Nta mama bakeneye Yesu ntaho bitaniye n'uburozi witchcraft
mu Kinyarwanda n'ikiburuzira witchcraft. Ngira ngo ni uburozi, right? Noneho undi aragenda yicara mu rugo amurerera abana aramufasha. Ubwo uko ari gufasha umukazana we siko byita umukobwa w'umuhungu we, mudamu w'umuhungu we, niko n'umuhungu ari kumufasha kugira ngo agaruke. Nyuma yaragarutse barubatse. Yafite ikibazo cy'inzoga nyinshi cyane, ariko umukecuru ni umukorokore ukijijwe cyane, amenya ubwenge. Urabura ubwenge byose birapfanye. Hakaba undi we amuhatikiye indege ngo ave mu rugo rwe ajye kumusanga babane. Imyaka 45 baricaye bararya. Ubu kumva situation ebyiri zisa, ariko abantu bazigendamo bitandukanye. No mpamvu ni ingaruka zizatandukana. Nawe ukavuga ngo uri umugabo ngo bakubashye. Umwana w'imyaka 20 azubaha se w'imyaka 45 ubana na nyina gute? Uretse ko umugabo ngiye mbona afite ikibazo ni ukutamenya. Hari n'abarozi ba nyina bakabaroga mu mutwe, bafite imyuka mibi, guhemukira abantu gusa. Rero ijambo rivuga ngo twicwa no kutamenya. Umugabo utaramenya agaciro k'umugore we, warayobye. Uko umufata yo mukabara urakoze. Hari ijambo rivuga ngo umukunde nk'uko wikunda. Bivuga ngo uko ibyo uzamukora ubiri kubyikora, numubwira neza, ukamufata neza, ukamuha agaciro akwiriye nk'uko Imana yabivuze, uzasarura neza. Ntabwo umugore yaje imbere yaje nyuma. Bivuga ngo hari icyo umugabo yarabuze kugira ngo umugore aze. Aho muranyumva? Kuko Imana ibona ko umugabo yishubuye nta mugore, ntabwo yari guhita amuzana. Ninde ubyara? Icyo uhaye umugore cyose aragisarura. Numugira rero numufata nabi azasaruramo. Hereka abagore bose si bamwe. Mushaka kumva ko abagore bose bagomba kumera nka bamwe. Hari abagore mwifatira mukagira ngo abantu bose niko bateye. No, ntabwo bishoboka. Ntabwo abagore bose ari indushyi cyangwa ngo mushake kubarushya bemere. No, ujye utinya umugore wisobanukiwe. Aho sinshaka kubyinjiramo. Gusa mumenye ko abagabo mugomba kumenya ikibazo cyanyu. Satani yabahumye amaso. Yabahumye amaso abiba imigisha yanyu, abagira amayibobo zirirwa zisambana hirya no hino, cyangwa amayibobo z'amagambo gusa, ibirara by'amagambo. Ugasanga umugabo ari kubwira abandi bagabo avuga umugore we, ukumva nta soni ufite. Uri umugabo nyabaki? Umugabo nyabaki bishobora kutagenda neza, itware nka kigabo. Ikibazo kirabaye umugabo akiruka. Hari umugabo wandangije noneho ngo arakishijwe, avuga mu ndimi, asenga saa 9 z'ijoro n'iki. Rimwe agira ikibazo n'umugore we, arangije ngo umugore agiye kubona abantu baje kumufata, baje gufata umugabo we, ngo umugabo agiye kuruhukira mu yindi nzu. Ubu koko umugabo nk'uwo wamubaha ngo agiye kuruhukira mu yindi nzu? Mukizwe, mwihane, mwisubireho kuko Imana irabareba. Benshi imigisha yanyu irafunze, ari mwe mwayifungiye.
kubera kwitwara nabi. Ibyo mwita ngo ubugabo kwikakaza ntabwo ari ubugabo. Umugabo nushikama first akubaha Imana akayishyira imbere, ubundi akiyubahisha, akubaha urugo rwe, akarurinda, akarurwanirira, akabaza ibyarimo n'intambara agiyemo. Ajo nushaka video nagashize kuri Facebook, uriya mukozi w'Imana w'umudamu nibagiwe izina rye, ngo araje agiye gukora ubukwe, ngo habaje Satani nyine. Ntabura haca ajya mu bantu nyine bafite imitima imwakira, ahita agenda ahura n'umugabo we. Uwo mugore abwira umugabo we ngo wari uzi ko uriya mugore ugiye kurongora yakuyemo amadatanu. Umva umugabo w'umunyabwenge kunyamusubije ati ni byiza none umaze kumenya ko ashobora kubyara. Ahita amukatira aho Satani toka. Dayimoni bakorera mu bana. Nawe uri impumyi, ubujiji, ubugoryi bwa Nabale, uri guhangana n'umugore, uri guhangana n'umugisha wawe, uri guhangana. Ntuzi neza ko Satani yamaze kukwinjirira ashaka kwiyumugisha, nawe urimo arwana intambara utakagombye kuzirwana. Iyo umugabo w'ikigoryi aba yese agenda akemera ibyo bamubwiye, akazana kwiyenza, agataya kumucyurira ibindi, wenda intege nke zagira. Bavuze ko abagore ari abanyarengene, turazifite byo mubyire mubimenye, biranditse. Bakabashwanye akabemereye Satani inje, umugisha wawe akabaraho. Ariko ubu barubatse bameze neza, umugore mara bitanga mu buhamya. Umugore mara bitanga mu buhamya. Wowe ufite ubuhe buhamya? Umugore yarananiye. Bakubaza ugasanga nta n'ibintu n'abandi bakiri muri urwo rugo baca mu biri bimwe ndetse n'abakurusha. Ariko icyo bakurusha ni iki? Ni ubugabo no gusobanukirwa icyo bahamagariwe, no gusobanukirwa agaciro k'ubuzima bwabo, agaciro imbere y'Imana, kuko benshi muzajya mu muriro kubera byo. Nushake wikomeze, ntibivanaho ukuri kw'Imana. Ukuri kw'Imana kuranditse, nuko nakubwiye. Umugabo uturugo agata umugore, nta mpamvu ya Bibiliya ivuga. Ndi kuvuga cyane cyane abakijijwe, kuko buriya abadakijijwe haba hari byinshi ngomba kureba. Ariko hari n'abadakijijwe nabwo muzi ibyo ndi kuvuga. Ariko wowe ukijijwe, wowe wamenye Imana, ufite ikibazo gikomeye. Ubyirengagize, wikomeze, ariko urazi neza mu mutima ko aho wicaye n'Imana yo mu ijuru nta mugisha uzabona kuri icyo kintu. Wizaniye akaga, kuko umugisha wawe bavuga ngo ubonye umugore abonye umugisha, biranditse. Iyo niyo Mana ivuga usenga. Namwe bagabo mudasenga ngo amategeko abanditse mu mitima, murabizi neza. Ni kwa kundi tureke n'ibyo nta Imana igomba kuvuga ngo uciye umuntu inyuma ni icyaha. Urabizi neza uciye inyuma y'umugore icyo bigenda. Siko bigenda? Nudakijijwe arabizi, kuko amategeko atwanditsemo. Rero hari imigisha mubura, hari aho bakagombye kugera mutagera, kubera mutamenye uwo mutunzi agaciro kiwe. Abana ndabagarukaho, kuko abana byo ni ibindi bindi. Uyu munsi ndahera ku mugore. Azata se na nyina abumwe n'umugore. Iyo wabumaze kurongora, nta handi Imana ikureba. Ntikureba kwa mama wawe, ntikureba kwa papa wawe. Nushaka uvuga ngo umugore wanjye yanga mama wanjye cyangwa na papa wanjye, uko biri kose, ibyo Imana si bishyira imbere. Nta hantu handitse ngo uzubaka ari uko umugore yakundanye na mama wawe. Ntaho biri. Handitse kuzakata cordon, ukavayo ukajya kumwe
ukagenda ukarwana n'umugore wa mugafatana mukazubaka mukagira gute niwe Abrahamu se ntiyashwanye n'umugore we niwe bita ko ari nyina w'aba benshi byagenze bite Adamu na Eva ntibashwanye akundi tujya kuri Abrahamu na nuza kubera iki Adamu ntibashinjanye ari ubwo Adamu yese yikubita ngo mvuye mu rugo ndagiye ngo aretse umugore we ngo kuba ko yamuhaye pome yamaze kuyimuhara mushuka d'abord yavuye na Satani nuva ko ntiyarakagubye kuvuga na Satani aramushutse none bagize ikibazo mu rugo ubwo ndi kubise ndagiye barabanye Abraham bamaze gushwana kwera uriya Agare nyamugore yamubwiye ngo aryamane n'umugore nyuma arabihindura bibe bibazo yaramuretse tuye kuvuga nde Yobu umugore we ntiyamututse agatuka ngo nanavume Imana yaramuretse none wowe ufite iyihe mpamvu nk'umugabo ukishijwe umugabo wamenye Imana umugabo uzi ubwenge kuzi neza ko ikintu Imana yemera wenda ari ubutsambanyi ibindi uvuga no fata umusaraba wikorere ubu umugabo muzima wubake ureke kubikirara cyo mu muhanda Satana kwambura icyubahiro benshi ngo ntago abagore batwubaha mwiyambuye ibyubahiro Satani mwemeye abambura ibyubahiro bavanaho izina bavanaho identite ntimunayizi bwanyu ntimunazi ko umugabo icyari cyo ngo none babubahe mwemereye Satani araza bavanaho identite abambura amakota abambura ubwenge abambura ubugabo ariko muragenda gusa mubushaka mu magambo mubushaka mu matiko mubushaka mu kwitwara nabi no ntago bishoboka nta bagore babambuye icyubahiro mwarakiyambuye ubwanyu bitewe n'ingeso zanyu mukora byonyine n'abana ntibanacyuba bubaha abana b'abahungu ntibacyubaha basi kubera ibyo mukora abana nzazaho nyuma twiyubahe mwiyubahe mugarure ibyubahiro byanyu Imana iri kubashakisha abita bamwita babanga mwange ariko mumenye muti Imana yaje iri kubashaka mu byicaro byanyu iri kubashaka aho yabashyize kuko Imana yamanutse iri kubagaya abababesha n'abakoresha ba Satani uza kugira ngo usenye urugo rwawe ko umugore wawe kweri uzamenye ko ari Satani ni Satani wamwohereje nta nikiza kushakaho namara kukubona azakugira imbata narangiza kukurangiza kwica kuboza ugenda ikuzimu ubundi nabari wiha ngo wataye umugore ataye abana Imana ibitaho ngo ni Imana y'abapfakazi n'imfubyi erego yubataye ntubiteho ababaye umupfakaza donc agenda nk'uwapfushije nubwo atamurambo uhari ibyo bintu nibyo iyo umugabo ariho ariko atakora inshingano ze weregesha no gushwana n'umuntu ariko ukora inshingano zawe uvuga uti financièrement ndabitaho nite ku bana kuko nite ku mugore kuko ari kunderera imbuto zanjye ariko ibyo byose ntakimwe ukora ngo uri guhangana n'umugore ngo nibimureba ukabuhangana nande se kuri guhangana nawe ko ahubwo wahumye Satani yamaze kugufunga amaso yakwibye imigisha kuri guhangana n'Imana ubwo kumva ko Imana ikureba ikakwishimira warangiza ukanavuga ngo uri kuvuga Imana iyo Mana uvuga ni yahiye Imana twita Imana twamaze gufata twayishyira mu mibare yacu mu buzima bwacu tukumva ko Imana tushaka kwifata ko dushaka nibi byose biri gukorwa hano ni bwabo nubwo Imana izikavuga ati reka nze mbavugishe ntuzabwe kutumvisha nungo kuri video yanjye byonyine izagucira urubanza kuko ntacyo ndi kuvuga kitari vrai numva mbihagazeho iyantumye ndayizi kandi ndasoma nzikivuga ibigabo by'ibirara ibigabo bya Nabali y'ibigoryi bago basuzugura abagore basuzugura ingo zabo bavuga nabe bagira gute Imana irabarimbura isho no kutakurimburika kuri kwa bukirara nka Kayeni uzarebe Kayeni byamubaye byose mu buzima bwe uzumva umuvumo icyo ukora sugutera ubwoba no kubwiza ukuri ngo ukizwe wihane abakongora amatwi ngo misi yanyu basasha kumushaka kumva ibyo mushaka kumva ngo kugira ngo
nta miracles hano. Miracles ya mbere nuko wihana ugaca bugufi ugakora inshingano zawe ukicara mu mwanya w'Imana yagushyize, ugakora igishoboka niba ari amasengesho niba ari imbabazi ukihana, ariko bwuti ngiye gusubira mu kibanza cy'Imana yampaye. Naho ibyo nguri murahangana n'umugore nguri guhimana nguri kwihagararaho, nta wihagarara mu mwuka. Ibyo ni by'umubiri kandi ibyo ntago birwanya ibyo mu mwuka. Mu mwuka uri kirara, mu mwuka Satani araguseka, mu mwuka ntawe uhagaze. Ni igihe gito ukabona ingaruka, ukuri kuratinda ariko kurasohora. Menda kwifurije ngo umenye ubwenge, uca akenge, umenye icyo Imana ivuga, ucyumvire, aho ugomba kure kubareke. Umenya aho umugisha wawe uri naho umuvumo wawe uri. Ubu ushobora kuba wicaye mu bintu kandi ari umuvumo uri. Haleluya, amen. Ndarangije. Imana ibahe umugisha. Eri ukuri nkunda Apostle. Ufite icyo shaka ndaza gushiraho information kuri yanjye WhatsApp, unyandikire. Ufite ikibazo, nzi ko hari abantu benshi kumbaza ibibazo vraiment abagabo. Imana ibahe umugisha. Wowe wumva ukumva urafashijwe, ukumva uri gushaka kumbaza ikibazo cya situation yawe, munyibutse abanyandikira kuri WhatsApp, ukabona nashize nk'iminsi 2 nkubwiye ikintu ariko sinyigarukeho, ujyongeye n'icyo ese kuranyibuka kuko ari jya bari nyinshi n'ubuzima mbayemo n'ibindi ndimo, ariko nago intego abari kuya tufatanye hamwe dushaka igisubizo kandi kiza gishaka kuzana presence y'Imana, tukayubaha, tukarangiza neza muri nosi. Iyi si yacu, iyi si ntabwo ari yacu rwose. Abagiriwe neza rero tukagira ubuntu, tukakira agakiza, noneho tureke kuri Satani ngo twibe ibintu uko twikakaje utwize, tube abanyabwenge. Jamani ngo tugende ngo tube twitonde nk'intama, ariko tubirwenye bw'inzoka. Inzoka ntabwo ari injiji. Inzoka izi bigikora, izi kuganira, izi kuvuga, izi hitamo. Nawe rero wige kuhitamo inshuti nzima, ariko inshuti yawe ya mbere kwisi ni umugore wawe. Umugisha wawe wa mbere kwisi wowe warongoye ni umugore wawe. Nimba rero kandi abagabo nongere mbivugira abasore, mukaba mubona ntago mudafite intwaro zo kubaka, mutaza akamaro k'abagore, mwimuretse kubaka, mutizana ibibazo nta mpamvu, mudatesha igihe abandi badamu bashobora kuba kumwe n'abandi bana. None mwangize mugende murire. No. Abagabo beza Imana ibahe umugisha, ahubwo bamenye inshingano zabo, abagabo bafite ingo nziza, basobanukiwe, batari injiji, batari biguryi nka Nabale. Wa mu apotre avuze ngo yanzikishe, ntago ari trauma, ndahagaze meze neza. Buriya ibintu tuha ni experience kandi Imana ikazitwigisha mukadaho n'ubwenge katwohereza kuvuga. Ndashima Imana rero muri byose. Amen. Dukizwe, bagabo mukizwe, muhaguruke. Abeza Imana ibahe umugisha, mukomeze mu rwani intambara nziza, muzahabwa ikamba mugeze mu ijuru. Imana izabahemba uko murwana, mukarwanira ingo zanyu, mukaziproteja, mukazirinda, mukarinda abagore banyu, mukarinda abana banyu, mukabaha uburere bwiza bwo muri Yesu, mukabakuza. I salute you. Imana ibahe umugisha kandi bakomeze, kandi mukomeze mube urugero abandi. Suku bitakomeye, komeza urwana intambara kandi turwana mu batsinze ko Yesu yamaze kudutsindira. Thank you. God bless you. Naho ibirara, indaya, ibiguri nka Nabale, injiji, mutashi, mwihane. Nka cya kirara cyavuye kwa se, Yesu arakiborera kiragenda. Afata 8 aragenda. Yahuye n'iki? Yaje arya n'ingurube nk'ingurube. Nawe rero nturindire ngo uzagaruke urya nk'ingurube, kuko ushobora no gusanga urugo rwa bararutwaye. Aho niyo cyo kibazo. Aha turi kurwana rero n'ubuzima. Buriya niyo wakwihana cyangwa ukajya gusambaza ugasanga byaranarangiye, undi yaramutwaye, niko nizo ngaruka nyine. Urihangana ugasembaza ukarindira Imana kugira ubuntu. Swai shaka kubakesha kugira ngo gume gutyo nyine, kuko nibyo wakoze. Byose bifite byose bigira ingaruka, ariko vuga uti nakoze ikiri ngombwa ngomba gukora. Abaza ubwenge
nabumvira icyo Mwuka Wera ari kubwira itorero. Uyu munsi bari kubwira abagabo. Yesu abaha umugisha. See you next time. Shalom, shalom.